uko abakobwa bataye abana muri tuwarete nta muntu wo bamenya, ariko Kristo aza kugeramo ukavuza induru ukaza ushaka abo wihana. Kujya abantu baza bahishaka bavuga ngo ndebe ngo umuntu wibanga ngo utazamenera ibanga, Kristo aza kugeramo ukavuza induru ukavuga ngo ndi umunyabyaha, Kristo we mbabarira. Nta muntu womenya ari amakwe, nta muntu, ariko Kristo akonda mukwaye. Kristo niwe wakwasamura abantu. Kristo niwe wagera mu mutima ugatahuka ko wari umunyazi wamaze abantu. Atari Kristo Zakayo ntiyabayeho imyaka n'imyaka, ariko yapfuye kuganira gutya na Kristo wa muco ngo ukubite. Yamavuga ngo abo nambuye ibyo mfite ndahera kubyanje. Kristo naguhe guhomba ibyawe, ibyanje ndama mbigabanya kabiri, igice kimwe gifasha abakene. Abo nambuye uzarebe nk'iyo uvuye mu condo, nk'abantu buriya bavuye mu condo baje bafite icondo, nanje nagiye hanze ndakandagira urukweto rurandura. Ariko iyo ugeze hano hantu hatse amatara nibwo uzumenya ko wanduye neza, kubera ko usanze abantu bo mu muco nta condo bafite. Iyo umuntu yinjiye muri Kristo nibwo azamenya ko yanduye, akamenya uko yikuraho umwanda. Utaragera muri Kristo ntiwobona ko wanduye, ariko umuntu wese wageze mu muco azavuga ngo iyi bubu yagiye hagatashe we. Utaragera ku itara ntiwobona ko wanduye. Buriya n'umugisha umwe nubona kera watangiye kubona hari gihe iyo ugiye kugera mu gihe cy'ubuzuke iteka buri gihe ubona umwanda. Imana ikakuzana wambaye ubusa ukavuga mana we, none se ko ndi mu gusenga icumweru kigashira kuki uzunyereka nambaye ubusa mana we? Niki wakora iminsi 3 ikakwereka noneho warya imyanda mana we? Nta kindi cyabaye, waje mu muco kirakwereka ibidashitse ikavuga ngo kuraho iki kuraho iki. Ariko umuntu utaragera mu muco ntazabona ko yanduye. Niyo mpamvu abantu bose kubera guta Kristo batakigira umuco nka Kristo bigiza abiyemezi gusa, ariyemera ruharagwa ntiyatabaza abandi ngo babwire ngo naraguye. Kubera kwiyemera agakomeza agaragariza abantu ko ari umuco, kuko na marayika ngo na Satani azayihindura nka marayika w'umuco. Yarataye ubwiza bw'Imana. Sawuli ngo yataye ubwiza bw'Imana imyaka 40, yarasigurwa abantu bakabona ni Sawuli, bakabona n'umwami, ubwiza bw'Imana bwaramuvuyeho. Igihe kirahagije wataye umuco, emerera umuco wongera uzukwereka ibitagenda. Paulo umuco umaze kumumurikira ngo aravuga ngo Sawuli Sawuli we, ikintu cantangaje ngo yamavuga ngo niki mwami wanje we? Ese yamenye gute ko ari umwami? Ako Kristo n'umwami n'umwami. Reka nsabe bene data bose ba Betami baze, turaza kureba niba ari benshi, wenda abandi barahagarara imbere, ariko ndateke. None ni Yesu maza wenyine, narindi zina nemera, kuko ubugingo n'umunezero bibonekera muri none ni Yesu maza wenyine, narindi zina nemera, kuko ubugingo n'umunezero bibonekera. None ni Yesu wenyine, none ni Yesu maza wenyine, narindi zina nemera, kuko ubugingo n'umunezero bibonekera. Oh, none ni Yesu we, none ni Yesu maza wenyine, narindi zina nemera, kuko ubugingo n'umunezero bibonekera. None ni Yesu, none
Aimable ngwino usenge hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Ufite imbaraga Mana, wuzuye ubutware n'ubushobozi. Tama talibari de la forme handala koskaso de bomena timanda shika adongre forme abre de faritaniwas shuka andobeni pruin sikaso de mo. Imbaraga z'Imana zigaragare, ubwiza bw'Imana bugaragare, ubutware bwawe Ma, ubushobozi bwawe bw'ijambo ryawe Ma, turaguhamagaye muri uyu mwanya kugira ngo uvugire mu kanwa kacu, uvugire mu kanwa k'umuvugabutumwa. Natwe tugiye twumva ijambo ryawe, twumva amagambo yawe, twumva ihumure ryawe, duhindurwa n'ijambo ryawe, duhindurwa n'imirimo yawe wanditse muri iki gitabo cyawe, kugira ngo abera niba bisoma ribashe kubahindura, ribashe kubarema, ribashe kubacura, ribashe kubatunganya. Amen. Reka twese dukomere Imana amashyi. Imana ihabwe icyubahiro ko tubonye umugoroba mwiza wo kugira ngo twishimire Imana. Kwishimira Imana nizo mbaraga z'abera. Haleluya. Turashima ikaze mwaduhaye. Murabona ko tubakunda. Hari abantu benshi basubiye kubera ibihe turimo, bari kubanyandikira nkabwa nta kundi nyine mwihangane, ariko twari twavuze ngo turaza muri Karuvali uyu mugoroba, kuko
muradukunda mu zukuri, muramudutaramira, muradusura. Buriya ni byiza kwereka abandi bantu ko mubazirikana, kandi rega tuzaja mu ijuru. Ijuru ry'abera ni urukundo, nta ukomeye, nta woroheje, nta mugari, nta munini. Turi mu nzira z'igisiyoni. Byakabaye byiza ko uyu munsi kuwa gatatu tuzaza tugatarama, kuwa gatanu mu kazi wacu, ahandi bafite akabiri tukajayo, ahandi bafite akane tukajayo, kuko mu isi si iwacu, turabashitse. Dukundane rero, mwene data aragiye kubikoraho cyane gukunda. Twebwe tuvuye mu kwezi ko kwiga gukundana. Urukundo rwa kivandimwe rwa Kristo Yesu, kandi hari icyo Imana yakoze. Urukundo rwarabaye mu itorero, ruragaragara. Namwe mwabibonye, umushumba uri kumwe n'abakristo bangana kuriya, ni urukundo gusa. Imana ibahe umugisha babashe kuza. Nabyishimiye cyane kuko hari abantu benshi bari babuze uko binjira, ariko ndashima Imana ko duteranye. Nishimiye mushumba, tuzatubonana gake, ariko turabakunda kubw'ibyo Imana yabashizemo. Sinzi ukuntu utaririmbye kandi dukunda kuririmba cyane, ariko buriya wenda uraza kudusezera turirimbire dutaha iyo mpamba nziza. Nishime mwene data waganira ijambo ry'Imana mbere, yavuze urukundo rwa Yonatani na Dawidi, barakundanye. Niwe muntu wa mbere uzi kuja kubwira umwanzi wa so, ni nkaho yari umwanzi wa se, ukamucira amasiri y'ukuntu utari gutekereza. Dukeneye abantu muri iki gihe baducira amasiri. Ni ikintu giteye ubwoba. Hari aho yamubwiraga ngo nzaza ngenda numve ko agifite. Hari aho yamamutukira kuri nyina, aravuga ati papa yararakaye kabisa, ntameze neza. Imana ishimwe ko abera bakundana kugeza igihe ubwira umukiranutsi ukamubwira ngo hunga udapfa. Ukuntu ubu kubera urukundo nibyo tugiye gufuga, hunga udapfa. Imana ishimwe ku bwa mwene data. Ese ninde? Nyirapasika kabisa, gifaru cha Yesu. Imana ishimwe ko byiri kumukoresha. Ibi ni byiza iyo tubona abera b'Imana bagenda batera imbere. Noneho nje ndi mu mwuka wo kuvuga ngo abantu twese duhaguruke tuvuge. Igihe twigiye ijambo ry'Imana nakagombye kwicara, kuko nzi ko muri bare abana bose twazanye harimo abavuga butumwa bateye ubwoba. Ndi mu kwifuza ngo iki gihe cy'umuntu afite ku mutima kirekure, kuko ntago tukira abana, twarakuze. Ntago tukira abakuramizwa amata. Buri muntu wese afite icyo yovuga kuri Yesu. Buri muntu wese afite icyo yobwira abataramenya Kristo, bukamubwira Yesu, impinduka zikaba. Tuceceke rero, ntumuceceke. Umuvuge mu muhanda, umuvuge mu miharuro, umuvuge mu mabise, umuvuge kugira ngo ubwami bw'Imana, umuro w'Imana wake. Ntabwo ari abantu runaka babitoranijwe. Nico gituma nzabagira abagabo nyabagabo muzampamya uhereye Yude. Umuntu wese wakire mwuka wera ahamye Kristo. Imana iduteze izo mbaraga zo guhamya, kuko niba abantu bafata umwanya wo guhamya ibindi no kuvuga ibindi bikomeye bikarushaho kwamamara. Abana b'Imana, iki ni igihe cyo kugira ngo urekure uvuge Kristo, kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze bugire abasaruzi benshi. Ngiye kuganira ijambo ry'Imana. Buri muntu wese azagira icyo Imana yamushize ku mutima. Jewe Yesu yanshizemo Yesu. Ndi mukumva no vuga Yesu ngahera mu gitondo bukira, kuko niwe wo kuvugwa. Agezwemo muri nje, agezwemo. Yohana ibice 6 ku murongo wa 35. Tuze kwihuta kugira ngo tuze gukoresha umwanya neza. Yohana 6:35. Tugiye kuganira amagambo avuga ngo iyo turiye Yesu tukamuhaga neza, hahita hagaragara impinduka. Yesu arababwira ati ninjye mutsima w'ubugingo, uzaho ndi ntabwo azasonza na hato, nunyizera ntabwo azagira inyota na hato. Ariko nababwiye yuko mwambonye nyamara ntimwizera. Uwo data yampaye wese aho ndi azaho ndi, kandi uzaho ndi sinzamwirukana na hato, kuko ntavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye, ahubwo nazanye gukora ibyo wantumye ashaka. Kandi ibyo wantumye ashaka nibi: nukugira ngo mubo yampaye byose ntagira na kimwe nzimiza, ahubwo nzakizure ku munsi w'imperuka. Amen. Hari indirimbo barimo kuririmba, baririmbye kavuga ngo uwakiriye iyo mpano ngo nanjye nzamuzura.
iyo ndirimbo indiho ku munsi w'imperuka nanjye nzamuzura. Usomye iri jambo muri Yohana guhera ku bice 4, Yesu yahuye na wa Musamariyakazi ngo agiye kuvoma. Ngo ageze aho ngaho Yesu ngo amusaba amazi. Umusamariyakazi ngo yaramusubije aramubwira ngo ese usabye amazi gute kandi muzi yuko abayuda mutunena? Ni gute unsabye amazi? Yesu ngo aramusubiza ku murongo wa 14:10 aravuga ngo Yesu aramusubiza ati iyaba wari uzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we, ubu muhaye kuri ayo mazi nawe akaguha andi mazi y'ubugingo atazatuma wongera kugira inyota ukundi. Umusamariya ntiyashobora kubyumva. Iyo akumva arashaka kumukiza umuruho wo kuja kuvoma, Yesu nawe akumva umusamariya ntari kumenya amazi ashaka kumubwira. Kugeza igihe yamubwiye Yesu bakora ikiganiro kinini, akomeza kumubwira ngo ntacu ufite wavomesha kuko sinaguha kukivomesho cyane. Yesu agakomeza agatekereza mu mutima akavuga ngo Mana, iyaba uyu musamariyakazi yaramenye umusabye amazi, iyaba yarampishuriwe akamenya ico ndi kumusaba, nanjye najyaga kumuhica akeneye mu buzima bw'iteka. Jambo ry'Imana rigeze aho ngaho, Yesu amukorera akantu. Yesu buriya ni Yesu. Aramubwira ngo noneho genda uzanire umugabo wawe, kuko yari atarumva ico Yesu ari kuvuga. Aramubwira ngo genda uzanire umugabo wawe. Wa mugore aba umuntu mwiza aravuga ngo nta mugabo ngira. Yesu aramubwira ngo uvugishije ukuri, habe n'uwo wari ufite uyu munsi si uwawe, n'abariya batanu si abawe. Ngo wa mugore aravuga ngo ndahumiwe, uyu ninde umenye gahunda y'abagabo nari mfite? Amaso y'Imana azareba. Haleluya. Amaso y'Imana azareba. Herutse kugira ikintu ciyerekwa, iri tara nkuko muri kubona ryaka, umuntu afata ukuboko kwanjye gushiraho gutya, arambwira ngo nkuko izi ntoki zawe udashobora kuzishira kuri iri tara ngo rizime, ngo niko ubugingo bwageze mu muco butaza bupfa gupfa. Wa mudamu ngo arirukaje kubabwira, aravuga ati muze murebe umuntu umbwiye ibyanje byose, murebe ko ari we Kristo, murebe ko ari we Mesiya, muze mumurebe kuko yambwiye ibyanje byose, yantiburiye ifishe yose. Buri ifishe ikimaze niyo kwemeza abatazi Kristo. N'ikimaze niyo kwemeza abantu batazi Kristo. Ubwira umuntu ngo warayikoze ibi nibi ahita abyumva. Nico ifishe buri imaze, nico ubuhanuza kenshi bumaze. Nukugira ngo bwemeza abantu bemere ko Imana ibaho, babyemere, kuko abantu benshi ntibarabyemera, abantu benshi ntibarahumuka. Ariko ico Yesu azakora, aza kubwira kijya n'abandi bantu batazi. Aha rero twasomye havuze ngo undiyeho wese nije mutsima wamanutse uva mu ijuru, undiyeho wese tazongera gusonza, n'unyizera wese tazongera kugira inyota. Natekereje iri jambo mu magambo akomeye. Natekereje mu buzima busanzwe abantu bazashaka ngo bakoreshe ingero zumvikana. Iyo ugiye kuja mu kirori, jewe nza nkunda kubipima, iyo ugiye kuja mu kirori runaka ukava mu rugo wariye, ukava mu rugo wanyweye bihagije, baza bagucisha amafiriti imbere ukaza wumva nta ni ibisanzwe, bafundura fanta ukumva ni ibisanzwe, batambukana ibindi binywaje ukumva ni ibisanzwe, batambutsa gato ukumva ni ibisanzwe. Kubera iki? Urahaza. Ariko noneho ja mu buku udahaza, bazagucaho ukavuga se kuri abanciyeho gute, kuri anti bababona komeze, kuri anti bababona uko bimeze, kuri byagenze gute. Niko bimeze n'umuntu utarariye Kristo ngo amufate, ikije cyose arafatafata, ikije cyose arashukura. None ni Yesu maza wenyine, narindi sinanemera, kuko ibonezero bibonekera muri we. Akatambutse kose umuntu azashukura,
agakenera ngo afateho, agakenera ngo afateho. Yesu arabihanangiriza arababwira ngo nije mutsima wamanutse uva mu ijuru, undi yeho wese ntazashokora. Uzi ikibazo itorero rifite, ntiryariye Yesu, ntibanyweye amazi amara inyota. Nico kibazo dufite. Imyaka 10 irashize uzushukura uri mu nzu y'Imana, uri muri fraude kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatatu. Mfite agahinda muri iyi minsi 9 kwica umutima wanje. Umuntu akamara imyaka 10 azafata igaburo, azasambana guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru, agafata igaburo, agasirimba, akavuga zaruga, agakora amafishi, ariko ubuzima bwe buhora bujabura, buhora bushukura. Ariko worya Yesu ukamutamira neza, ntiwozongera kugira inyota y'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Abantu bihutira ibitangaza, abantu bihutira ibitari ngombwa. Bibiri zivuga ngo mbere na mbere mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose ni inyongera. Abantu baza badakurikiye gufata umutsima utera imbaraga, abantu baza batakeneye kunywa amazi amara inyota, baza gutotora inyongera. Niyo mpamvu itorero kugeza n'uyu munsi habonetsemo ibintu bikomeye. Umuntu akibaza ngo ese uyu ni umukristo, uyu ni umupagani, uyu ni umupasiteri, uyu ni umunyamasengesho, uyu ni umuvugabutumwa. Uzi ikintu cyabuze? Bagiye gusoroma ibitari ngombwa, birengagiza ikintu cy'uko Yesu yavuze ngo uza kurije ntazongera kugira inzara, ntazongera kugira inzara, ntazongera gushukura. Ushaka neza yuko abana bawe bagira discipline muri gahunda y'ibirori, uzukura abana iwawe wabahagije, nta mwana uza wifuza. Muzarebe ibirori by'abakire, mumbabare mvuga kakana, kubera ko nta kintu baba bakeneye bifuje. Niyo mpamvu uzujya ukabona asize inyama 5 ku isahani, arunze ama servi akayashira hejuru y'inyama. Nta kindi nuko yahaze. Ibyo nabyo biri bivuga mu guhaga nabi, ko no guhaga nabi. Ariko ako nakamenyetso kagaragaza umuntu wese wahaze, nta yindi nyongera bakeneye. Ubuzima buba bwuzuye iyo wahaze Kristo kamuhaga, nta yindi nyongera. Natekereje abantu bahaze Kristo babasha gufata Kristo nk'umutima w'ubugingo. Natekereje Paulo. Jambo ry'Imana rizatubwira Paulo ngo yageze arenganya itorero ry'Imana. Niko kazi ke. Yageze arenganya itorero ry'Imana. Kandi ngo akabarimbura, mbese kwari ukwica. Kandi ikindi Paulo ngo yarazi gukurikiza imihango yose. Nico cyanteye ubwoba iki kintu mucumve cyane. Yarazi gukurikirana imihango yose y'idini rya Kiyuda. Yarabizi, yarazi ngo baza batangira gusenga iyo binje mu materaniro, bagasaba imbabazi, bagatanga ibiki n'ibiki, bakaririmba, byose imigenzo ya Kiyuda yose yarayize. Ariko yaratarahaga ngo bukeye agiye Damasiko, agiye gutoteza itorero ry'Imana. Ngo umuco, Kristo ni umuco. Bibiri zivuga muri Yohana ngo uwo muco aho wageze umwijima uzuhunga. Ntabwo Kristo yobana n'umwijima. Naje kukwihanisha, umwaka urarangiye, birahagije, yatosha, igihe kirahagije, ibyo wakoze kirahagije, mwihane. Ntabwo umuco n'umwijima biza bibana, ntabwo biza byemerana. Aho Kristo ageze umuco umwijima uzuhunga. Uzarebe nk'iyo uvuye mu condo, nk'abantu buriya bavuye mu condo baje bafite icondo, nanje nagiye hanze ndakandagira urukweto rurandura. Ariko iyo ugeze hano hantu hatse amatara nibwo uzumenya ko wanduye neza, kubera ko usanze abantu bo mu muco nta condo bafite. Iyo umuntu yinjiye muri Kristo nibwo azamenya ko yanduye, akamenya uko yikuraho umwanda. Utaragera muri Kristo ntiwobona ko wanduye. Ariko umuntu wese wageze mu muco azavuga ngo iwe iyi bubu yagiye hagatashe we. Utaragera ku itara ntiwobona ko wanduye. Uriya ni umugisha umwe nubona kera watangiye kubona hari igihe iyo ugiye kugera mu gihe cy'ubuzuke iteka buri gihe ubona umwanda.
Imana ikakuzana wambaye ubusa ukavuga mana we none se ko ndi mu gusenga icumweru kigashira kuki uzunyereka nambaye ubusa mana we niki wakora iminsi 3 ikakwereka noneho warya imyanda mana we nta kindi cyabaye waje mu muco kirakwereka ibidashitse ikavuga ngo kuraho iki ariko umuntu utaragera mu muco tazabona ko yanduye. Niyo mpamvu abantu bose kubera guta Kristo batakigira umuco nka Kristo bigiza abiyemezi gusa ariyemera ruharagwa ntiyatabaza abandi ngo babwire ngo naraguye kubera kwiyemera agakomeza agaragariza abantu ko ari umuco kuko na marayika ngo na Satani azayihindura nka marayika w'umuco yarataye ubwiza bw'Imana. Sawuli ngo yataye ubwiza bw'Imana imyaka 40 yarasigurwa abantu bakabona ni Sawuli bakabona ni umwami ubwiza bw'Imana bwaramuvuyeho. Igihe kirahagije wataye umuco emerera umuco wongera uzukwereka ibitagenda. Paulo ngumuco umaze kumumurikira ngo aravuga ngo Sawuli we ikintu cantangaje ngo amavuga ngo niki mwami wanje we ese yamenye gute ko ari umwami ako Kristo n'umwami yarapfuye mubazutse n'umwami indimi zose zigeza tura oyesa rumwami. Bibiliya ivuga ngo yamaze iminsi 3 atarya atanywa atabona kubera uwo muco. Erega Kristo yokugeraho ayo maso yawe ya kamere ya shitani yohuma iyo nzara ugira yisi yoshira iyo nyota yoshira ugategereza ico Kristo agiye kukwasamura ngo agutamike. Kuko Paulo umuhanuzi ngo Imana yageze yavuga ngo yewe nani ihute hari umuntu urahanura runaka ni umuntu nitoranirije ni igikoresho nakuruye kuko Ananiya yaratinye aravuga ati njewe Paulo watumaze. Imana iramubwira ngo ntutinye namuzanye namwitoranirije araza aramusengera arabona. Niyo mpamvu Paulo azavuga mu Bafilipi 3:7 aravuga ngo nyamara ibyarinda muyanje nabihinduye igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero. Yo mana we idamu walo wahomze niyi ibyarinda muyanje nabihinduye nk'igihombo. Paulo umuyuda, Paulo muki, Paulo munyabwenge, Paulo ukomeye, Paulo bogezaga bakobwa to ongera utugirire neza uriya muntu mwici. Aravuga ngo ibyarinda muyanje nabihinduye igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero bubonerwa mu kumenya Kristo. Kristo n'ubutunzi we n'ubutunzi burenze n'ubutunzi Kristo ni kizimyamoto w'inyota zose zibaho mu isi. Kugeza igihe Paulo yavuze aravuga ngo jewe wawundi wakoraga bya bindi ndashima Imana ko yambonye nkiri mu nda ya mama akampamagara akangira umukozi wayo. Imana kirakureba uyu mwaka si ico yakugeneye hari ico yakugeneye reka ibyo reka gufata hari ico Imana yakuremeye. Natekereje indi nkuru ya Zakayo reka nyisome kugira ngo mwumve ukuntu Kristo akomeye. Murya Kristo yeme umwaka ushire tumuriye kugira ngo ibindi byose bicike intege. Luka 19 Luka Luka 19 ku murongo wa mbere. Undi muntu Yesu yahagije azinuka ibintu byose. Luka 19 ku murongo wa mbere havuga ngo ibya Zakayo. Yesu ageze Yeriko arahanyura nuko hariho umuntu witwaga Zakayo yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba ngo Yesu amenye uko asa ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukankajya imbere yiyurira umuvumu ngo amurebe kuko yaragiye kunyuraho.
Yesu ahagaze araramara amubwira ati Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babonye barabyivovotera bati dore agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanje ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndamuriha kane. Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe wari umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Amen. Kurya Yesu hari icyo aza kuzinukisha. Bibiliya yavuze ngo Zakayo yari umukoresha w'ikoro kandi mukuru kandi w'umutunzi. Zambwira abantu buriya Bibiliya ntizibesha. Bibiliya ivuze ikintu buriya niko kiba kimeze. Ngo yifuza kureba Yesu kwasa. Ngo ariruka ngo yurira igiti. Ngo Yesu araramye ngo aramubona. Urira igiti yewe, rebesha amaso yawe ku musaraba. Reba Kristo aho yabambwe. Urira. Ku musaraba niho Kristo azaturebera. Nta bindi byiringiro by'abamenye Imana ni ku musaraba. Yesu yarapfuye arazuka. Ngo aramubwira ngo Zakayo we ururuka kuko uyu munsi ndarari wawe. Nakubonye wankeneye. Kristo azi umutima wakeneye Kristo nyine. Azawumenya. Bibiliya izivuga ngo kugeza igihe bageze iwe barajana. Ngo abantu batangira kwivovota abafarisayo. Bari bazi nibo bantu ndankunda kuvuga mu kantu mu itorero, indorerezi nizo zazimenya ibintu bitagenze. Indorerezi zimenya umuntu wabzinye nabi bikagenda nabi. Indorerezi zimenya umuntu wagize gute, ariko umuntu wanezerewe hari igihe uzuvuga nk'udutkosa twabaye mu bantu nje sintumenye uhavuga se mwatubonye ryari. Umuntu utazubyina cyangwa utazuhaguruka azama yicara gutya gusa agakontorora. Uriya mugore yari kwagira gute, kuri uriya muhungu yari ko yikora ibiki. Indorerezi zimenya utudefo twabaye, abagonganya bakubitanya bababazanyije, ni indorerezi zibimenya, ariko umuntu wanezerewe ntazabimenya. Abafarisayo ngo amatangira kuvuga ngo dore Yesu nawe ibyiwe ukuriya ntazi ko Zakayo ari umupagani, ntazi ukuntu yatugiriye. Yesu arabibona amenya ko babiburanye. Aravuga ngo ikintu canzanye naje gushaka icyazimiye, naje guhaza abantu, nico canzanye. Hari ijambo ry'Imana rizavuga ngo yasize 99 ija gushaka imwe, kandi ngo uyibonye impundu mu ijuru ziravuga. Ako kurumva ukuntu umuntu ari w'agaciro. Yarirekuye itanga ubugingo bwawe kugira ngo ubuzima bwanjye buhinduke. Umuntu agira agaciro imbere y'Imana. Narahumiwe. Ariko Yesu ni mwiza. Abantu tuza tureba twebwe ubwinshi 99 ukabona niyihagije, ariko Yesu azararavuga indura akabwira Imana ngo mwihanganire. Turebe ko uyu mwaka hinduka, mwihanganire turebe ko nawe bicamo. Erega Imana ibaraje iza yicara ikabaza Yesu ati tubona ko byamunaniye waretse. Yesu akavuga ati dore gazankovu, dore wamwihanganiye muhe ka promotion, wenda umwaka utaha na waranje mwihangane. Yesu tumukunde. Yesu kuriya ni ushoboye Imana. Yesu ngo agera mwa Zakayo, Zakayo atangira kuvugishwa. Aravuga ngo databuja we abo nambuye. Erega nta muntu wakuvugisha ibyo wakoze keretse Kristo yagutibutsemo. Kuriya nta muntu wo kugenzura, nta muntu womenya inzira zawe. Inzira z'umuntu utazi Imana n'inzira n'amayobera. Ariko umuco wa Kristo uzi ukugeramo gutya ngo ukimenya ukavuga ngo ndi umunyabyaha. Nta muntu wo kumenya. Hari ukuntu abantu bazavuga ngo bagiye kuguhanurira Kristo atarakwiyereka, habe nubwo bokurundaho ubuhanuzi bakazakubwira ibyago n'amakuba, ntiwohinduka. Hazahinduka gusa Kristo niwe ugira imbaraga. Gusa iyo muvuganye mukegerana niwe ugira imbaraga zo gucugusa gutya ukavuga ukuri, naho umuntu ntiyobishobora.
abe nubwo mwohindura abavuga butumwa icumwero hakaza haza 100 hakazaza abaririmbyi bafite indi modeli. Kristo atarasheganya gutyo ubugingo bwawe n'amazi ku rukoma azagera guca mu umugabo akarira akabwira umugore ngo madame babarira kuriya twabanaga ndi umufroderi nzanywa atarakugeraho ariko umuntu azarahira ngo ndabarahiye ngo jewe azacijose ukagira ngo akarahira kandi ukamubwira ngo ni ukuri ukamubwira ngo nyine ni ukuri ariko Kristo yakugeramo ukabwira ngo kuva ubu mana we ndi gito ndi umupagani ndi mubi uza wimenya kubera Kristo. Uko abakobwa bataye abana muri toilette nta muntu wo bamenya ariko Kristo aza kugeramo ukavuza induru ukaza ushaka abo wihana kujya abantu baza bahishaka bavuga ngo ndebe ngo umuntu wibanga ngo utazamenera ibanga. Kristo aza kugeramo ukavuza induru ukavuga ngo ndi umunyabyaha Kristo we mbabarira. Nta muntu womenya ari amakwe nta muntu ariko Kristo akonda mukwaye. Kristo niwe wakwasamura abantu. Kristo niwe wagera mu mutima ugatahuka ko wari umunyazi wamaze abantu atari Kristo. Zakayo ntiyabayeho imyaka n'imyaka ariko yapfuye kuganira gutya na Kristo wa muco ngo ukubite yamavuga ngo abo nambuye ibyo mfite ndahera kubyanje. Kristo naguhe guhomba ibyawe ibyanje ndama mbigabanya kabiri igice kimwe gifasha abakene abo nambuye muri Rwanda Revenue ndakubaka garurira mitingo w'amazi tuyizi ubu hari tekinike hari raporo za tekinike uko Kristo yarahumiwe hari raporo za tekinike abantu bari mu gutekinika ariko amaso ya Kristo kamera zikubitamo gutya ukamuvuga ngo naribye we igihe kimwe yigeze kumurikira gutya urutare twari abana batoya bato cyane tuza twiba ibiceri by'ibiceri bya baji abantu bazi za baji muri 1998 umudamu akabika amafaranga mu gakeseke twarangiza tukaja gukuramo yaje kubara akabona byanze kugwira bakamambwira ngo uko ni wawe babyangije nyine ngo nta kundi wikontrole yo tumenya gute ninda womenya umubanda ukuye Kristo badukoranye tukamato tuzi naho kabako gakese kabaye ubweskoro ni bubi mbayaho nize primaire ndakana ndakuze ndangije 6e primaire ndangije secondaire ndangije mzaye rimwe umwana wa mbere igitara kiraza kaza numva byabicere ngo nde yo icyaha ntikiza kibora habe nubwo uzovyibuha ukazujya za karoti ukazujya mayonnaise ukazu wambara super icyaha ni icyaha biragusaba kwihana. Habe nubwo uzobyara hari ukuntu abantu bari mu kujijisha ngubwo ari umugabo ngo twasambanye ngo tutarabana ukajijisha ufite umuvumo uzihane ufite umuvumo kuko si umugabo yari ataraba umugabo wawe uzihane warasambanye. Ndashima Imana ko abantu bari kwihana Imana aya magambo ntabwapfuza ngo avance uko metode uko isi yubakitse muri iyi minsi ngo nuko umukobwa agomba gushakana n'umuhungu ngo yatanze avance ariko Bibiliya ivuga ngo umunsi mwabanye ngo kizabe ikimenyetso cy'uko uhereye uyu munsi abaye umugabo wawe mwadevye isezerano uzaje kuba pasiteri wihane. Ndabizi ko amagambo ntabakiyashaka ndayarunda kamera ziri kumva Mana ishimwe ko yageze mu isi hose. Bandi bari mu gutwita ngo sheri ngo namaze gutwita ngo arambwira ngo inda nta kundi ngo tuyikuremo ngo nese ko umugabo yambwiye ngo nyikuremo ngo hari icaha utwo twana ko turarira. Kristo aragutegereje habe nubwo mwobyumvikana na sheri mugasinya mukabyemeza icyaha ni icyaha uzihana warishe wararimbuye abana ko bararira. Habe nubwo buri umugabo ufite abakazana n'abakwe ico wakoze ugishaka umaze imyaka 12 kiranditse tico reka kugaragara kubera abakwe n'abuzukuru baba gusekera baba gutambagirira izi kubwira ngo ihane
abe nubwo wowe uri imfura mu muryango bose baza uzuja kuvuga bagaceceka. Timubizi hari imfura zibaho, Bibiliya zivuga ngo imfura zahamagawe si nyinshi. Uri imfura uza winjira gutya abantu bose bakamabwira ngo papa kanakarare, ariko muri bwa bufura bwawe urabizi, uzi mana we, uzi imyicarire yanje, ukamenya imivugire yanje, ukamenya imihagurukire yanje, ungosi imbere n'inyuma, agashishi munsi y'urutare uzi ukakabona nk'agashishi. Imana izibona. Ngo ndangize ndavuga nti icaha niga primaire kiragarutse. Tuma kuri wa mugore ndamuga ngo uzaze kunsura, uzaze nihane. Ndamuga ngo wa munsi cyage wagazubura ibiceri nitwe twagaza tubitwara ryari. Arabiyoberwa. Ndamuga nti jewe ga urumuri rwaramuritse. Ico nkundira Imana izireba uburozi munsi y'ibitanda, ikamenya ibipfunyika aho bire babihambye hejuru ikabibona. Ezibibona guki kamivuga ngo ayo kikigiye guhaguruka ngo kimara abantu mwitorera, Imana ikaza ati izibibona uko twese ntawe wabona ketse wenda bafite amaso yo kubona, ariko jewe nta burozi mpambona pi. Ariko Imana izigitungaho kamera kikamyasa. Zanumva ngo abantu bagira impano yo gushamburira ngo yageze mu nzu irimo igiheko ngo kiza kimukubita itara. Kristo akeneye yuko umurya. Haleluya. N'umurya tuzongera kugira inzara ukundi. Nuwizera Kristo, mwumva akantu kaza kantangaza ngo kumwizera gusa ngo bizavyama bimara inyota. Inyota ariko abantu bafite inyota. Narahumiwe inyota abantu barasaza. Mureke mbabwire uko umubiri ari igitangaza. Umubiri uzugura umwenda, sibyo? Ukagura umwenda, wagura umwenda, amaguru akagusaba urukweto, amaboko akamagusaba sakama, ukabigura. Byarangiza urungubu murabizi ko hari abantu nyine bazi umujyi. Umwenda ukamugusaba verine uri busige ijanye n'imyenda, ukabura bikoze. Iminwe ikamikubwira ngo usige nkuko imyenda isa, ukabikora. Ukifuza imyenda yaruhi kuzura, kandi igitangaza gihari ntuzoyambariraga rimwe mu cyumweru. Imyenda imwe yaruhi kazizana uruhumbu, imyenda imwe ikazigira uruhumbu, abantu bakazayikura mu gikapu yayinuka. Erega ubuzima butarimo Kristo, butahaze Kristo ntibwonyugwa habe nubwo ugira gute ntibwonyugwa. Umuntu ari mu kuzuza inzu ya mbere ngo abandi bateye imbere. Hari ukuntu muri mu kubaka, mwarabibonye, umuntu akubaka inzu isanzwe kubera iterambere riri kwiruka, abantu barasaza. Twubatse inzu yacu muri iyo quartier, mbona ari twe dufite inzu nziza. None ubu ngubu iri hasi. None watambuka mu makarisi ukabona ukuntu nkavuga ntayewe, none se kwa twe dusigaye noneho ukubi ni ibiki bwacu gahindura. Ejo mundi hazaza noneho izindi zifite amababa nk'akanyamaso, uhindure. Abantu baziruka baruhe bakujane rusororo, utananezerewe no mu by'Imana yaguhaye ngo wenjoyinge n'abana bawe murye munezerwe. Wiruke gusa, wiruke. Umuntu ari mukugirira ari ry'abagore bari muri Kigali n'abakobwa, muri mukubana ukuntu basa neza, ba mama basa neza, none bari mu kwisiga ukavuga ngo nkunda abakobwa basa neza, ndabakunda pe. Hari guzure umukobwa yisiga ukavuga ati uri mwiza pe. Umuntu akavuga ati nimbonana nakanaka ndanyugwa, akongeraho wa kabiri bikanga, akayirongeraho wa gatatu, quartier yose akayirangiza finale akagwara sida. Ariko Kristo natibuka muri wewe uzanyugwa. Haleluya. Kristo natibuka muri wowe uzanyugwa. Ninjye mutsima wamanutse uva mu ijuru, undiyeho wese ntazasonza. Hari aho yababwiye aravuga ngo basogokuruza ba Mose babahaye mana, murarya ariko ntibyababujije gupfa, mwarapfuye. Ariko nje wandiye gusa akambya. Rega nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima.
nyuma y'ubu buzima tuzigira iwacu mu ijuru aho tutazongera kuba Imana yacu we izatuhoza amarira ayo twarise Haleluya tuzigira iwacu mu ijuru aho tutazongera Imana yacu ayo twarize tukiri abera bariye bazaja mu ijuru abatarahaze ntibazabona Imana waba urinde nushaka kugira amazina azamuka aza kubita kuri kidiyakoni ugaruka ugere kure umuntu uzobona Imana n'uwariye uwo mwana kuko ijambo ry'Imana rizavuga ngo ufite uwo mwana wese afite ubugingo. Yohana wa mbere 5 ku murongo wa mbere. Yohana wa mbere, uwizera wese yuko Kristo niwe wabyawe n'Imana kandi wa ukunda wese yabyawe akunda n'uwabyawe. Iki nico kitumenyesha ko tukunda abana b'Imana, nuko dukunda Imana tugakurikiza amategeko yayo. Kuko gukunda Imana ari uko ariko twitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo ntarusha. Kandi kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, uko niko kwanesheje iby'isi n'ukwizera kwacu. Ninde unesha iby'isi keretse uwizera yuko Yesu ari umwana w'Imana? Niwe Yesu Kristo waje agaca mu mazi n'amaraso, si mu mazi yonyine ahubwo ni mu mazi n'amaraso nayo, kandi umwuka niwe ubihamya kuko umwuka ari ukuri. Amen. Umuntu uzanesha isi si ufite amafaranga, suzwi nuko kubitirwa n'abantu amashi ngo kanziga mbwirize mu nkubitira amashi, si uwogezwa n'abantu. Umuntu uzanesha isi ni uwizera ko Yesu ari Kristo umwana w'Imana, niwe wenyine uzanesha isi. Umuntu uzanesha isi si umuntu ufite imyaka inararibonye mu bintu byinshi, ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Umuntu uzanesha isi gusa iby'isi ni uwizera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana gusa, nta buhanga, nta kumenya guterana amateraniro menshi, nta gusenga amasengesho y'iminsi myinshi. Umuntu gusa uzonesha isi, nta muntu uzi gukora nta muntu uzi gukora fresheri, umuntu uzonesha isi gusa ni uwizera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana wavuye mu ijuru akihindura nk'umuntu, akambara kamera nk'umuntu, akemera kuja mu nda y'umwana w'umuntu, akemera kuvuka, akaja mu kiraro. N'umuremyi w'isi yose niwe uhindutse muto, Uwiteka nyir'ibihe, rutare ruraje. Umuntu araza yambara kamero, bakaza bamubwira ngo aka kana kakubaganye ntiyageza kubagana, bakamwibeshaho yagira gutya ngo ni mwene Yosefu, ni mwene nde, ariko yari Imana yuzuye. Umuntu wese wamumenye yashize inyota, umuntu wese wamwemeye inzara yarashize. Reka nkubwire ngo kurya uzi ureba, nza ntangara nzambwira abagabo, umuntu akagenda wenyine agafiyansa umuntu n'amaso ye akamwishimira wenyine, akava habamwe azagenda ngo za Gitarama babuza abageni hano i Kigali, akasimbuka nk'abakobwa 10, akaja Nyanza akareba, akababura, akaja Gitarama bikanga, wenda agatera ikirahuri agashaka no hanze n'ibiki. Yamara kumushaka mu mezi 3 agatangira kuvuga ngo uyu mugore ntitujanye. Nza mpumigwa, biza bintangara, timujanye wari impumyi, wari uhumirije, sakugendekeye gute ko ari we wari washatse? Ngo yango ntabwo ajanye n'igihe ndimo.
ariko reka nkubwire ngo nta wundi muntu watuma ubona ko ibintu byose ari byiza n'amaso arimo Kristo. Yobu yaravuze ngo nasezeranye n'amaso yanje kutazifuza umukobwa mugore. Ndayabwira ngo w'amaso we uze ureba Kristo, uhanga Imana amaso, niko guhazwa kwawe, niko gushirira ari kwawe. Naho nureba namwe muri mukubona ukuntu bambara, aka muri mukwambara nabi kuva mbaye ngo tumenyere nyine. Abantu bamaze kutumenyereza ibitangaza byarabaye. Bibiliya izamivuga ngo umugore agomba kwambara imyambaro ikwiriye, ariko ubu nuko tumenyereza ibintu byose. Twaramenyera abapasiteri mu kuja kuvuga ndakoza amagati pere amaze babyina. Ese muzamugira gute? Agakurura akairasti bikanga. Hari ubushize wacu wabyinye twese tukaza tuburiyo tureba timukanuri naravuze ngo n'umugi arabyina tumwandikira utumesaje yewe ntiwongere wadukwajije. Ese ukuwo ni umukristo? Uzi impamvu abantu bazanye isi mu nzu y'Imana bananirwa kunyugwa? Kristo aza kugera mu gahindura ibintu byose, ukamenya ngo ico nambaye gishobora gukwaza. Kristo aba mu myambaro yacu. None ukunogira gucya ukunoca umuzande tuvugishe. Uko hari wonshumuje ariko no bahagurutsa kandi gashe singira isoni no kwama nguhagurutsa kakubwira ngo rambara rugire gute byokunanira. Aracabura iminota yaje ko ndayicunga. Abari kuri kamera mutwumve, Kristo aza kwigisha uko wambara. Ariko wasiwe winjiye mu itorero. Abagore bari mu kwamaje akamavuga ngo shere ngo akunda mini n'abasheri ukumuza mushaka ngo abagore bantu bambara usa. Noneho umugore ntari mukuba umugore ntaba umwana ntabe sinzi. Nabwiye abantu bushize ndavuga ngo hari ibintu isi maze kutumenyereza. Nari nzi ko mu isi kuvuga ngo ubone umubiri w'umugore ugeza cyari gitangaza. None ubu zaramenyewe ngo gutya katwe turi mu kwambara gutya ngo turi abaturage ntaco bitwaye. Uku Kristo niko yanyemeje. Uku nuko hari imyambaro myiza kandi myiza. Ibu birahenze si yamaki. Abagore bazizi irahenze. Irahenze. Uru rukweto nambaye rurahenze. Iyi saha nambaye irahenze. Izi mpeta zirahenze. Bite byanyu. Bite kuki mushaka kumenyereza abantu ibintu byose by'isi mwanze guheba? Kristo nabatibukemo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Kuki mwanze guhitamo? Muhitemo. Ngwese ngo Kristo ngo ni imyenda zose arabikontrola. Bibiliya yabwiye Timoteyo ngo uzugaragara kuboneye mu magambo yawe, mu myifatire yawe, mu rukundo rwawe, mu kwizera kwawe. Abantu nibakubona babone kuboneye. Bite ako mwavandikiro kore mwarakivandi. Hari umuntu werutse kumbwira nambira ngo umuntu yari kwamusambanya ngo amubwira tuko twese turi mu gusambana. Yarangiza akamuhanurira uko mwanduje ibintu by'Imana. Mwabaririmbyi mwe muri mukuva kurepeta ngo inguni ngo ni ibisanzwe ngo musomane. Yesu azoza aka kavuyo kazoshira. Yesu azaza. Kristo azaza. Azaza n'ingabo se Imana basifukishe. Bapfiriye muri yo basukeba bamusanga ubwo natwe abazaba bakiriho batugene nawe w'ijuru
icyambakaza Kristo azaza, nyiri itorero azaza gukura akavuyo mu itorero, azaza ariko uzi gufata uyu mutsima umubiri wa Kristo ukawutanyawe. Bibiliya zivuga ngo ntimuzi ko turi insengero, ntimubizi. None urusengero ni gute urufasha uruhaye maraya ngo arujere, kandi Bibiliya zivuga ngo uwifatikanyije wese na maraya ni maraya. Niba azaza bakwita indaya uzi uzihangana, ukuri indaya. Turi insengero z'umwuka, ngo umubiri ni uw'Imana. Ese kuki mwatanga ngo Imana izireba mu mutima? Aho ukuriya muri mu gukanga abandi bakure kuko maze wandavure gusa ngo umubiri ngo ni umubiri. Umubiri ni uw'Imana. Iyi ni ingoro icumbikiye ibintu bikomeye. Imana ibaha umugisha. Uyu mwaka turye Kristo. Haleluya. Ntago twabyishoboza. Ukumuza mubona kamere dutuyemo nimbi. Kamere izi guherekeza ukaza mu materaniro, ukumva ngo hari abacumuye benda nko gupfa. Ikami gucumuza ikagucumuza ariko tuzayikira burundu tugeze mu ijuru. Paulo yaravuze ngo uyu mubiri wa mubiri uzuntera, wa mubiri uzuntera, nagira ngo nkora ibyiza ibi bikanga bikantanga imbere, nzagukira gute? Ariko aravuga ngo umunsi umwe niyambuye umubiri upfa nambaye ubwo nibwo zasezera ku bihe byiza byo gusenga. Mwihangane murye Kristo abashoboze kunesha uyu mubiri wananiranye. Umuntu uzanesha iby'isi wese n'uwizera ko Kristo ari umwana w'Imana. Iryo muri tahane. Ndabizi ko ntovuga ngo muhaguruke ga mwihane bishoboke, ariko telefone zirahari, muze kwihana. Mushumba arahari, mbaze kwihana, mureba bizegwa mwihane kugira ngo Kristo abonera havukira. Kristo yaravutse. Ibi ni ugwibutso kandi ni byiza kwibuka, ni byiza pe, ariko Kristo yaravutse. Ariko noneho iyi Noeli ikora kantu umwemerere neza aguhaze. Isi nahoranjaga kwiriba ry'isi ariko sishirita azafutsa merera umutima niko Yesu yambere uko amazi azafutsa merera umutima niko Yesu yambere. Amazi ya Kristo yo kugeramo inyota y'amagambo igashira, ako hateye amagambo ba magambo mwe, ariko magambo maga niba ari mu muhanda ariko isi yezemo amagambo. Babona umukozi w'Imana arazamutse gutya, arazamutse atangiye kugenda avuga Imana, ba magambo bakamuvuga tutumukubiteho ikintu, bakama baterura ikintu ikibomba. Ako Yesu arahaba we, Yesu uzukingira bera, ako Yesu we akushoboye byose. Uyu mwaka w'amagambo ugenda uceceke, ubwire Kristo ngo mpaza akakanwa gaceceke. Abana b'abandi baje gukwa umwana ngo kuri yakuyemo inda 5 ikinyoma. Umwana asigaye agwara malaria yataha yava ku ishuri ngo yakuyemo inda. Akaba amagambo narahumiwe. Umwana muvyeyi akamwinjirana ati wakuyemo inda, niko abantu babavuga. Papa we ndanda nakuyemo, naragwaye, wakuyemo inda. Bakajana umwana kwa muganga, bamwe batabajana kubera kubatoteza, ukumva ngo umwana yiyahuye. Magambo we maga
Yesu azaza, Yesu azaza kandi azi ukuri kose. Bamwe ubu ngubu ngo ni abarozi. Hari uherutse guhanura iwacu yaransekeje igihe nari mbwiye ku buyobozi. Umuntu yamabahanura araza arababwira ngo Imana yamubwiye ngo ikibereka kuri ya mugore atari Imana imushizemo, ngo mu kwezi kwa 9 ngo azava kuri uriya mwanya. Nari maze ukwezi kumwe, none le 5 z'ukwa mbere nzaba maze imyaka 2. Imana ishimwe ko Kristo azaza akaza guhindura ibintu byose bisha, byaremwe byose akabiha ubuzima. Muhaguruke dusenga bumva ko twobafata kugira ngo barye umutsima bakomeze ubatera imbaraga. Bamwe no kumaza amariri ya nyota yose yasaze mu isi, inyota irasaze. Nagiye Cote d'Ivoire gushize, abantu bakaza basambanira muri piscine. Turahumigwa. Nabonye ibintu amaso, nasanze Rwanda hari abarokore. Nageze Cote d'Ivoire ndahumigwa. Umwana akaza nijoro, uriya kuba kuri hoteli ni bibi, akaza yambaye ubusa ukamureba none umudamu wo muri Cote d'Ivoire yaratubwiye ati nimwongera kubareba barabakubita, ntawuzi ureba umukobwa wino. Twahumiwe, turagira gute, turareba timurebe nyine, muze mukomeza murebe gutya, mureke kureba abantu, ntawuzi ureba abantu hano. Mana yo kwizerwa we, tugiye kwinjira mu mwaka wa 2022. Mana dukeneye impinduka data, igihe kirahagije Mana, igihe kirahagije. Kandi asandi kuri umunyembabazi uza wemera kubabarira abantu. Jambo ryawe muri Yohana wa mbere ibice 2 aravuga ngo bana bato ntimugakora icyaha, ariko nimukora icyaha dufite umurengezi, uwo niwe ntongano y'ibyaha byacu, kandi si ibyaha byacu n'iby'abari mu isi bose. Kristo wera we, Kristo umwana w'Imana, wongere utugirire impuhwe, wongere ubabarira abana bacu, wongere ubabarira ababyeyi bacu, wongere ubabarira imiryango yacu, wongere ubabarira itorero ku isi, wongere ubabarira isi Mana. Mwana muri n'inzira y'ibyo ngo abantu batihana bongeye kumubamba, n'umuruho munini kumubabaza iteka. Ariko turasaba yuko watanga umutsima umara inzara Mana, turasaba yuko watanga amazi amara inyota, abantu bakakwizera, abantu bakizera uwo watumye. Kristo wera we, ndagushimye ko nabari kutwumva ku migabane y'isi, ndagushimye ko hari intama nyinshi ugaruye mu rugo, ndagushimye ko nabari mu rungabangabo wongeye kuba muri kishitara ry'umuco. Ariko gakiza wabwiye Zakayo urababwira ngo uyu munsi agakiza karataha iwawe. Kandi koko habaye impinduka, kukumenya hari impinduka, kuguhabwa hari impinduka. Inyota yose y'ibyisi zishira, irari ry'ibyisi byose biza bishira, irari ry'amafaranga rigashira, tukabibona ko ari bisanzwe bidufasha gusa. Nta wundi watanga izo mbaraga z'ibi bihe turimo Mana. Yanditse ngo mu bihe bimperuka abantu bazaba bikunda, ngo badakunda Imana bakunda ibibanezeza gusa, ari indashima, ari abantu bigira indakoreka. Mana we niwe wabasha kuza korosha abantu. Asandi kubw'ijambo ryawe twakomeje kumva kuva kare data kugeza n'ubu. Itara ryawe ryakuye umunsi wa none, itara ryawe umuco wawe wongera umurika hakomeye. Icubahiro no gukomera n'ibyawe mu izina rya Yesu. Amen.